Kizungereza umugabo wamwangaye Abatutsi. Fiancé wawe wamenye acide mu maso. Subiramo. Inzira zigoye, inzitane, ubuzima bw'ingutu, inzitane. Bari bumubwire tante, ndashaka ko umwana wanjye Kadete nzamushakira umugabo w'umukire, wa wundi uzamukura ku bukene neza, akaba umukobwa w'umuherwe, akaba icyamamare nk'abandi bose, akajyana no muri Amerika. Ariko papa Kadete, niko ye. Inzitane. Inzitane. Ngaho ubu urumva atari byo? Ariko yicara munsi y'agatsitsino cyane, bashaka munsi y'agatsitsino. Kiwe. Wowe nkandira munsi y'agatsitsino. Kindushya. Ntabwo ari ugukurushya mu yakwabaye ntawe ubu ngubu, ntabwo kera mwajyaga mukora abasaza. Oya, umuntu yafataga imiti ya kinyarwanda, akakubita mu mazi ashyushye, akaza Oya se. agakubita Kandi ahangaha. Kandi gake gake nyine, ndashaka kumana gutya, umanura gutya. Oya se, hera munsi. Ngaho reka ngirente, reka Gutyo. ngirente. Oya, gukanda n'igikumwe, ariko nawe siko wajyayo nabyo uzi. Kigali we. Oya, nkandira neza. Yinyipfunira. Bamubwire rero mwana. Njye ndiko nagerageza gukurabura mwana nk'umujama wanjye, ko yaba ari uwundi nari no kubyirengagiza, ariko wowe na Kadete, njye Kadete nzi, tuzi twe bombi, ntabwo byavamo. Ariko se njye turaganira ibyo tuganira, ari mu rukundo rwinshi cyane. Rwawe se? Ariko hari igihe nanone bincanga, nkabona uyu munsi bimeze neza, ejo bigenze nabi, nkibaza iki. Nyine. Ariko icyo nakubwira cyo, uriya mukobwa arankunda cyane cyane cyane. Ziriya gahunda y'amasengesho nakubwiye neza, baramumanuriye, barashushanyiriza umukobwa uteye gutya, uteye gutya, uteye gutya. Wumva ni Kadete. Ni we, ni we. Ni we. Umva rero nkubwire tante, ndashaka ko umwana wanjye Kadete nzamushakira umugabo w'umukire, wa wundi uzamukura ku bukene neza, akaba umukobwa w'umuherwe, akaba icyamamare nk'abandi bose, akajyana no muri Amerika. Ariko papa Kadete, niko ye, wabonye he aho umubyeyi arangira umwana w'ibyo? Wabibonye hehe? None se bashaka nzamusingira abatinda ahangaha birirwa bamusiga ivu njyewe? Umwana nakora akazi nawo ni umwuga, ari muri salon, ajya anyorosha ya misatsi yabo, asiga inzara, atunganye, ni umurimo di, mbabarira. Ariko ubwo nta soni uri kuvuga gutyo umwana wanjye akora? Urumva umwana wanjye ari kujya gukora muri salon, ukirirwa atoba imisatsi y'abantu? Uravuze ngo ni ugutoba imisatsi? Ni ugutoba imisatsi nyine. Ariko uno si umurengwe, si umurengwe. Ngaho. Ariko ubu umwana wanjye njyewe wihaye, Ajye kwirirwa ajagata imisatsi y'abantu ngo ari gukora amafaranga? Amafaranga ntunze se yamarike? Bizi bariya bose ubona bari hariya. Mba nkubwire mwana, numva ndwagerageza kutavugisha amagambo aremereye kugira ngo si ntubabare, ariko nk'umujama wanjye waba ukuramo akarenge. Reka nkubwire, ntabwo uzi uriya mukobwa warutabagisha hepfo hariya? Ndamuzi. Ameze ate? Arasa ate? Yaguze, aherutse kugura ikibanza di, mbabarira. Kubera iki? Gukora mu misatsi. Ibyo njyewe ntabwo byo ndibagiwe. Umwana wanjye ngomba kumushakira umugabo w'umuherwe, akamurongora, akazamukiza. Ubu se bangahe bakize batarakoze imirimo ivunanye? Ariko reka nkubaze, ngo ugiye kuzamushakira? Cyane rwose. Byumvikana ahubwo ko ugiye kumudindiza wowe, ngo utegereye kuzamushakira uwo mugabo w'umukire. Uwo mugabo natamwemera, ninde ushobora kwemera umugore aho iki gihe kigeze adafite akantu azi namba? Cyokoze aya magambo y'urucantege gusa, ikintu kirimo hano kiremereye. Ngaho. Reba akaboko hano. Ibi bitwariye Kadete. Reba, reba. Nk'ibintu waba gusa, nawe kuzana amafaranga tukajya kwinywera akantu, aho uyigura ibintu nk'ibi ngibi byo Ariko se wowe, ejo uzaba uri kuri. Ibyo urimo ntabwo ubizi. Ndakamujyana uyu ngubu mu minsi mike, uraje ubone kuri status. Ufite nimero ye, uraza ureba. Ibyanyu ntabwo mbiconfirminze, ariko bro. Bro. Umwana wanjye w'ikizungereza, umugabo wamwangaye abaturutse. Umugabo w'ikizungereza? Kizungereza nyine. Ariko uzi kwishakira imirimo, ariko uzi kwihangira umurimo. Ahubwo salon iri hariya, aho iki gihe kigeze, nawe agira abakozi, akagira abakoresha, ugasanga nawe yagize ate, yabaye Ibyo nkabyanga rero njyewe. Urumva, agomba kwicara hano nkamutunga. Papa Kade, hoshi. Ntabwo urumva wa matero ko umwana wanjye ajya kwirirwa atoye imisatsi y'abantu? Amafaranga ngorera si we yamarira. Umwana wanjye agomba gutungwa nanjye, atava azava mu rugo njya mushyingira. Urumva, kandi mushyingira mu bahirwe sha. Sindi nyina wabo. Nyina wabo. Urahamagarwa na bande? Yabihorera aba ngabo. Umva, naze yicare hano, naze yicare hano, aho kugira ngo ukomeze uhangayike uvuga ngo iki, ngo uzagira gute. Oya, uzashimishwa nuko azaza akicara hano nanjye. Agomba kwicara. Ntabwo nabyemera. None nzaba ndeba? None sinjye namubyaye se? Ntabwo nabyemera. Sinjye namubyara? Ariko ko umwana wa bavuga ko nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, urabikore kugira ngo kwanga kumva icyo mvuze. Ku buryo wangira inama yo ko umwana wanjye yirirwa ahangayika, jye imitungo mfite, Inyuma yo ko umwana wanjye atagomba kubaho nabi. Ariko muri icyo gihe uvuga ngo imitungo, nawe agomba kugira icyo yibikaho nk'ubwenge bwe, nk'ubumenyi bwe yifiteho n'uwo azabyara. Ntabwo yize se? Ntabwo yaminuje? Ikintu nabuze ni umwana wanjye yarize, urumva? Igihe kizagira kuri akora amafaranga ye kandi atagumye guhangayika. Ntafite umugore, afite urugo rwiza, afite n'umugabo w'umukire sha, mutwara mu modoka akayiza. Njyewe n'icyizere cyawe no kuvuga ngo uzamushakira Yamushakira rwose. Ubu rero ni ukuvuga ngo uzagiye kugenda umutangire amafaranga, ushaka umusore runaka uhereze. Ubikire byirirwa bimureshya. None se ikibazo, ugiye kuzashaka kure mu mari yawe, uhereze umusore runaka atakira, urwo ruzaba ari urukundo se? Aha, byihora, abana b'abakire nanjye ndabazi, baba bamureba bakarabya indimi. Ha, uyu ngo umwana wanjye aroroshye, ariko ujya ubona ukuntu ateye. Niyo wabintera mu rushinge sinabyemera ngewe rwose. Reka umwana Kadete akore, yikorerera amafaranga, ariko uzi amafaranga yavuye mu byuya by'umuntu yakoreye, ariya aba ariyo. Ikindi cya kabiri ni umwuga. Umva rero, njyewe uriya sintoga wa mubyeyi we. Umwana wanjye icyo uramwitimo nicyo ngicyo, c'est tout. Nicyo wamuhitiyemo. Rwose. Noneho Noneho uzarebe ko ibyo nahisemo bitazamugira akamaro. Ibikize kujya kwirirwa wirukanka mu basore, enda mbahe Burya amafaranga. n'abasore, nzamushakira umugabo umukwiriye. Ibyo rero, ibyo nibyo ntumvikanaho nawe kugeza ubu. Nirushaka hari uburegica. Ese uragira ngo azagende hano muri salon, atangireho n'imbobo n'iki byose, bitangire bimwangize? Wewe, abahungu b'iki gihugu cyangwa ntabwo uzi akazi ko muri salon ukuntu kagoranye? Ni wowe ugiye kumwangiza. Wowe ugiye kumubwira "Icara aha mwana wa Urashaka icara." mushore mu muhanda, agende agirirwa nyine akabakaba abagabo mu mitwe n'iki, umwana wanjye atangire atacanganikirwa. Ibyo sinabyemera rwose. Umva. Niyo yakora akandi kazi atarakora umutwe rwose, reka reka reka. Tuza. Tuza. Tuza, cishe make. Ufite amagambo y'urucantege rero nawe, banza nawe umukunda niyo yayo. Oya. Ufite amagambo Nicyo gituma- y'urucantege. Nicyo gituma nanse kubikubwira mwana, nanse kuko urahita utekereza ibindi bintu, ariko nkubwije ukuri, Kadete na wowe uri muri wrong way, ko nabivuga. Ayaya, ngiye gutuma ngenda gake, ngenda gake, ariko Genda. ni hahandi, ni hahandi. Burya baravuga ngo buhoro buhoro ni rwo rugendo, bizarangira amago nawe umuntu uzanyambarira kugira ngo ebana mpite nkwereka ko ibintu byose bishoboka. Erega uriya mu nda sinoga. Ni ukuri. Ko Imana da. Ariko se papa Kadete, tubyumve kimwe, ubwo ko ibyo umbwira ni ukuri cyangwa bya bindi Kadete byanyu agomba mukora ngo kwicara hano harya musigaye akarya. Mubyita ngo ni buranke, niba ari buranke urimo cyangwa ni burange uri mu kunkora, niba ari burange, njya numva muvuga ngo Burage se? Niba ari buranke, ngo ni buranke. Ntabwo ari burage rwose. Ntabwo ari Reka, reka, buranke? Reka. Harya ni buranke? Ni burage, ntabwo ari imikino. Ndikubwiza ukuri, umwana wanjye agomba kubaho neza, akicara akaba mu rugo rwanjye, akarya ibyanjye, urumva, akazava n'umushingira. Oh. Noneho icyo ngewe nakumvisha, niba mukobwa adashaka kugira ngo ajye gukorera amafaranga nk'abandi bana, aho kwirwa arambuye amaboko yigaragura mu rugo, sibyo, nzaba nkubona, ariko kandi ahura yibeshye. Wowe bindekere, wowe bindekere, ibindi nzabyikurikiranira. Ntabwo Nawe uzangaye, ibyo nkubwiye ntibitacamo. Ariko ugiye gushyira ku isoko. Ntabwo ushaka umwana wanjye azakwambika Ubu ugiye umugore. guhera ruhande uturuka ugendana. Ariko isoko Umukobwa wanjye ryayo ni mwiza, umukobwa wanjye ni mwiza, musore, musore. Haciye ko imodoka ziparika, ufite ikibazo. Nta Yihore, nta n'amezi birarenga rwose. Nta n'uzabyemera. Ntamushingiye. Hey. Ugiye kumutangira amafaranga? Amafaranga y'ikenya. Ugiye kumushyira ku isoko, ariko Reba, reba, reka nkubaze. Aho kugira ngo umwana wanjye agende ajye kwirirwa akabakaba abantu, abagabo muri salo ziberamo. Ariko ko numva urimo kumufuhira. Ntamufuhira. Wamufuhiye. Sinyira mubyaye. Hey. Noneho uzi n'ibindi, umunsi uzamuzana ngo dore umukobwa wanjye nguyu, wa musore yazabona yuko umukobwa wawe yabuze isoko. Erega ntabwo nzamumuzanira, bazaza bamuhe imitemo rwose. Ariko wari ubizi n'ikindi, reka nze nigera mu kazi. Kadugara, Kadugara, yeee. Ngaho. Ngaho jya unyumvira. Iby'iwawe none. Ngwino hano wa mukinga we, uranyitabaye, urabona ndi umushumba. Wowe uri umuco, nzagukubita muri urwo rutwe nkonje. Karame, boss. Karamizwa amayeri kapfura umuheto. Ngaho. Uranyitabaye nazo. Byari binciyeho kubera akazi kenshi, hari ukuntu bigira gutya bikicanga. Hari igihe nzakujonogora. Mba mu mbabare. Cucu. Ntabwo nzongera. Imodoka wayogeje? Nayogeje, boss. Wayogeje? Nayogeje. Mba nkubwire, we na kiriya cyana mujya mushobora mufite ukuntu mwinjira mu modoka muri koza, mugakuramo ibiceri banasizemo n'udufaranga twasenze. Ntabwo ari mwe muyatwara. Ni ukuri kw'Imana, boss, njye ntabwo iki kintu njya ngikora. Atwarwa n'ikizi? Simbizi njye. Hari igihe nzagutega umutego. Usibye ubupapuro njya mbonamo. Urupapuro nkongera rw'ubushakamo icyo nkakuyemo wajya hariya. guhanagura aho ugomba guhanagura impapuro uzishakamo. Hariyamo imbere bagira ngo mashyire neza. Sasha usa nk'igisambo ushaka. Hari igihe nzagutega umutego ukawushigukana. Ni uko Imana mba ndogarukimira njye, ntabwo ndi igisambo. Nigufata uretse uzaba ndeba, genda uhanagure no ku mapine usiga unashiraje. Yego, boss. Genda, simva imbere. Murakoze. Discipline. Hey. Murahanganye, urabona ni igisore nkawe mayi. Mama, reka rero njyewe nshaka ko nitunganye njye mu kazi, sibyo? Ndabona izuba ritangiye kujya. Ngaho genda ujye mu kazi, ariko rero kwisubiraho birimo, reka Wa umwana turaza akore. kubiganira twitonze mvuye mu kazi. Eh. Ariko nawe ugomba kumva imyanzuro mba nafashe ko atari iyo kwangiza umwana wawe. Ah, mbese nkwihorere twese. Wabwiye se Kadugara kuzanira icyayi ukaba winywera? Mubwira akanzanire ngasome. Kadugara. Iminsi mike niyo ngo kanze mujyanire aka kantu gusa, sibyo? Habwo sinzi n'ukuntu ari nkubonye muhanda ngira ngo mbanze ngusuhuze, kankamujyanire, sibyo? Ubundi bizakurikiraho niho bizi za félicitations nyinshi uzazimereza urucyantege wamaga. Si turi kumwe? Ibyanyu ntabwo. Oya, si turi kumwe? Sawa, sawa, sawa. Umva nkubwire ikintu kimwe, njyewe ntabyo n'ejo utazavuga ngo sinakubwiye, sibyo? Genda ugerageze, ariko ibyanyu ufate ko nta n'ibyo wambwiye, ko ntabyo. The Black, Nta mugisha mbihaye kuko ndamuzi Kadete. Ibintu byanyu sha ugiye kwibabariza ubusa, nta Kadete azakwe. Ndiko ndanka kukubwira ibintu ukagira ngo nanjye kuba rutangiye no kuvuga ngo nanjye ngo ndimo kumushaka, ariko reka tubigezaho. Ngumanye Sibyo? nawe nacika intege cyane, watuma n'imigambi yose mfite namaze gushyira ibintu ku murongo byose bicika mbivamo, sibyo? Reka Sawa. mujyanire akantu ke namuzanire, sibyo? Ubundi weho tuzakomeza dupange nyuma, kandi ndabizi ibintu byose uzishaza ngurire akantu uri tayari. Nawe uzakangurira nasanga atakiye. Reka ngucomoke nigendere, sibyo? Mana kwisi ko tuzongera Iyo dusubire. Uzambwira, mwana. Nzakubwira kandi bizacya mu mani. Ari byo, turi kumwe, Mike. Sawa, umunsi mwiza, man, turaza kuvugana fresh. Okay, brother. Turi kumwe, bro. Ubuzima bw'ingutu, inzitane. Chéri wanjye, ako si ubwiza urasana bike? Ndakomanze ngira ngo ahubwo ntawe ariyo wari wabikiryamye, chéri wanjye. Ibyo narindi. Se ko mbona utishimye? Gute? Ko mbona amaso yawe adakeye neza ubonye chéri wawe, ntabwo ibyishimo bihita bigusaba? Oya, nta kibazo. Ni iki se Ntabwo umeze cyakugenza? neza. Ako chéri wanjye, nta n'utwo twaganira umaze ikindi gihe byihuse. Ni uko mfite ibintu byinshi byo gukora. Ugiye kwishima ubu ngubu. Oh, ikintu kirimo hano, ikintu burya cya mbere ahangaha niho kiri. Akiri impano nziza. Chéri wanjye, ntabwo wishimye ko wifashe wanjye? Guess what? Guess what? Kazamure icyo ngiye kwambara kuri Saint Valentin ejo bundi. Ejo bundi nicyo kintu ugiye kugenda wambara. Si uko ibara ry'umutuku.